Uyu muturage uvuga ko uyu mwana witwa Yasini Presse ufite imyaka 20 y'amavuko, ufite ubumuga bw'ingingo no kutavuga, yatangiye kugira ikibazo cyo kwikubita hasi ubwo yigaga mu mashuri abanza, ariko ntibamenye indwara imufashe. Akomeza asobanura ko papa w'umwana agifite ubushobozi yamujyanaga ku ivuriro ryigenga ahari hazwi nko kwa Vena. Mu mwaka w'ibihumbi 2019 aribwo aheruka kwikubita hasi ahita ajya muri koma, aribwo bahise bamujyana ku bitaro bya Muhima bahabwa transferi yo kujya CHK. Umwana afatwa ibizamini ariko bizana igisubizo gifatika bahawe. Akomeza avuga ko ikibazo cye ubuyobozi bukizi, yewe ko n'umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge ikibazo akizi, ko yamusuye mu rugo ari kumwe na Gitifu umurenge wa Gitega bakareba umwana bakandika impapuro mu mujyi ahari kwa Vena. Kwa Vena biranga byanze, ubwo ise yari agifite ubushobozi amujyana indera yishyurira 100%. Noneho ubwo indera arahivuza ubwo 2015 nibwo umwana yatangiye kwanga imiti abona nta kintu ahari mu mariri. Yari azi kuvuga akagenda yazana amubwira njya kunywa imiti, ngo iyo miti ntari ngishaka kunywa. Noneho bigeze 2019 rero nibwo yarwaye atangira mbese kujya agira kirize nyinshi atangiye kuzigira gutyo n'imitsi yose iraremara, kongera kuvuga biba birarangiye, asigara aca amarenga akanyereka ikintu, none no guca amarenga byaramuyobeye. Icyo gihe ubwo 2019 ukakumva ijwi rye rwose nta ntavuga nukundeba nkasha numva nabona nubwo uko namenya ikintu yarwaye nkabone nyagasani iyo yonyine igaragaje uburwayi afite bwamfasha kugira ngo avurwe rwose, kuko ngira icyizere, ariko ubuvuzi nibwo ntabona. Muri ibyo 2019 twamujyanye ku Muhima baduha taransiferi ya CHK. Tugezeyo nta kintu bamumariye uretse kumufata ibizami gusa. None urabona tugeze muri 2023 nayo irarangiye nta bisubizo biraboneka. Ubwo se ibyo bizamini ahantu byagiye ntibigaruka? Nasubiyeyo baramureba muri mashine baravuga ngo bya Yasini ntabwo bizamini biraboneka. Muri uku kwezi kwa kane niho nabonye baza gukora raporo ngo y'ibyo bibazo by'uburwayi, ngo abantu bari mu mudugudu ngo bafite ubumuga budakira. Nubwo nababonye ariko ubundi jyewe narahatirije nigira no ku murenge rwose, ku murenge baramwakira, akarere karaza kamuturira hano mu rugo ko ntawe nari mfite umuterura. Kamaze kumutura kanyemeza yuko bazajya bamuha ubufasha, ariko nta kintu na kimwe uretse bya bindi nakubwiye bampaye. Bari banyemereye ko mapampa za buri gihe nyine ngo zarangira nkajya muri sosiyali, muri anseri sosiyali bakampa izindi. Ngezeyo barambwira ngo ibyo ngibyo mu ngengo y'imari yararangiye, izi ngengo y'imari nubise ari ukundindagiza, kandi igihe bari bambwiriye iyo ngengo y'imari yari iriho ariko bandindagije gusa nahise niyizira nsanga nanone no kwicara musiga. Ntabwo namusiga mu nzu wenyine, ngira ngo arabura iminsi 20 kugira ngo yuzuze imyaka 20. Naburi bavurije umwana rwose na nyagasani icyo gihe yaje bahembera. Nubwo agiye kwihagarika ariyo hajya ndobo ari hajya kugwa ni muri iriya pampa, iyo pampa ntayihari. Ubwo byose abikorera mu myenda nta kundi nkafu. Ku murongo wa telefone twagerageje kuvugisha umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge Ngabonziza Emmy, inshuro zose twamuhamagaye ntiyatwitaba. Ikibazo cyo gusiragizwa kw'abaturage si gishya mu matwi y'Abanyarwanda, kuko hirya no hino mu gihugu abaturage bakunze kumvikana bagaragaza ko basiragizwa n'abayobozi bo mu nzego z'ibanze abandi ntibitabweho. Imwe mu ngingo zanakunze kugaragazwa zinubirwa n'abaturage mu mujyi ahari kwa Vena. Kwa Vena biranga byanze, ubwo ise yari agifite ubushobozi amujyana indera yishyurira 100%. Noneho ubwo indera arahivuza ubwo 2015 nibwo umwana yatangiye kwanga imiti abona nta kintu ahari mu mariri.
yari azi kuvuga akagenda yazana amubwira njya kunywa imiti ngo iyo miti ntari ngishaka kunywa noneho bigeze 2019 rero nibwo yarwaye atangira mbese kujya agira kirize nyinshi atangiye kuzigira gutyo n'imiti yose iraremara kongera kuvuga biba birarangiye asigara aca amarenga akanyereka ikintu none no guca amarenga byaramuyobeye icyo gihe ubwo 2019 uka kumva ijwi rye rwose ntavuga nukundeba nkamesha numva nabona nubwo uko namenya ikintu yarwaye nkabone nyagasani iyo yonyine igaragaje uburwayi afite bwamfasha kugira ngo avurwe rwose kuko ngira icyizere ariko ubuvuzi nibwo ntabona muri ibyo 2019 twamujyanye ku Muhima baduha taransiferi ya CHK tugezeyo nta kintu bamumariye uretse kumufata ibizami gusa none urabona tugeze muri 2023 nayo irarangiye nta bisubizo biraboneka ubwo se ibyo bizamini ahantu byagiye ntibigaruka nasubiyeyo baramureba muri mashine baravuga ngo byayasini ntabwo bizamini biraboneka muri uku kwezi kwa kane niho nabonye baza gukora raporo ngo y'ibyo bibazo by'uburwayi ngo abantu bari mu mudugudu ngo bafite ubumuga budakira nubwo nababonye ariko ubundi jyewe narahatirije nigira no ku murenge rwose ku murenge baramwakira akarere karaza kamuturira hano mu rugo ko ntawe nari mfite umuterura kamaze kumutura akanyemeza yuko bazajya bamuha ubufasha ariko nta kintu na kimwe uretse bya bindi nakubwiye bampaye bari banyemereye ko mapampa za buri gihe nyine ngo zarangira nkajya muri sosiyali muri anseri sosiyali bakampa izindi ngezeyo barambwira ngo ibyo ngibyo mu ngengo y'imari yararangiye izi ngengo y'imari nubise ari ukundindagiza kandi igihe bari bambwiriye iyo ngengo y'imari yari iriho ariko bandindagije gusa nahise niyizira nsangana none no kwicara ntabwo namusiga mu nzu wenyine kugira ngo arabure iminsi 20 kugira ngo yuzuze imyaka 20 nabure bavurije umwana rwose na nyagasani icyo gihe yaje ibahendera nubwo agiye kwihagarika ariyo hajya ndobo ari hajya kugwa ni muri iriya pampa iyo pampa ntayihari ubwo byose abikorera mu myenda nta kundi nkafu ku murongo wa telefone twagerageje kuvugisha umuyobozi ishingwa bikorwa w'akarere ka Nyarugenge Ngabonziza Emmy inshuro zose twamuhamagaye ntiyatwitaba ikibazo cyo gusiragizwa kw'abaturage si gishya mu matwi y'abanyarwanda kuko hirya no hino mu gihugu abaturage bakunze kumvikana bagaragaza ko basiragizwa n'abayobozi bo mu nzego z'ibanze abandi ntibitabweho imwe mu ngingo zanakunze kugaragazwa zinubirwa n'abaturage mu mujyi ahari kwa Vena biranga byanze ubwo ise yari agifite ubushobozi amujyana indera yishyurira 100% noneho ubwo indera arahivuza ubwo 2015 nibwo umwana yatangiye kwanga imiti abona nta kintu ahari mu mari yari azi kuvuga akagenda yazana amubwira njya kunywa imiti ngo iyo miti ntari ngishaka kunywa noneho bigeze 2019 rero nibwo yarwaye atangira mbese kujya agira kirize nyinshi atangiye kuzigira gutyo n'imiti yose iraremara kongera kuvuga biba birarangiye asigara aca amarenga akanyereka ikintu none no guca amarenga byaramuyobeye icyo gihe ubwo 2019 uka kumva ijwi rye rwose ntavuga nukundeba nkamesha numva nabona nubwo uko namenya ikintu yarwaye nkabone nyagasani iyo yonyine igaragaje uburwayi afite bwamfasha kugira ngo avurwe rwose kuko ngira icyizere ariko ubuvuzi nibwo ntabona muri ibyo 2019 twamujyanye ku Muhima baduha taransiferi ya CHK tugezeyo nta kintu bamumariye uretse kumufata ibizami gusa
none urabona tugeze muri 2022 na 2023 na gatatu nayo irarangiye nta bisubizo biraboneka ubwo se ibyo bizamini ahantu byagiye ntibigaruka natubiyeyo baramureba muri mashine baravuga ngo bya yasini ntabwo bizamini biraboneka muri uku kwezi kwa kane niho nabonye baza gukora raporo ngo ibyo bibazo by'uburwayi ngo abantu bari mu mudugudu ngo bafite ubumuga budakira nubwo nababonye ariko ubundi jyewe narahatirije nigira no ku murenge rwose ku murenge baramwakira akarere karaza kamuturira hano mu rugo ko ntawe nari mfite umuterura kamaze kumutura kanyemeza yuko bazajya bamuha ubufasha ariko nta kintu na kimwe uretse bya bindi nakubwiye bampaye bari banyemereye ko mapampa za buri gihe nyine ngo zarangira nkajya muri mu basosiye muri sosiyali muri aferi sosiyali bakampa izindi ngezeyo barambwira ngo ibyo ngibyo mu ngengo y'imari yararangiye iby'ingengo y'imari nubise ari ukundindagiza kandi igihe bari bambwiriye iyo ngengo y'imari yari iriho ariko bandindagije gusa nahise niyizira nsanga nanone no kwicara ntabwo namusiga mu nzu wenyine kugira ngo arabure iminsi 20 kugira ngo yuzuze imyaka 20 bavurije umwana rwose na nyagasani icyo gihe yabibahembera nubwo agiye kwihagarika ariyo hajya ndobo ari hajya kuvwa ni muri iriya pampa iyo pampa ntayihari ubwo byose abikorera mu myenda nta kundi nkafu. Ku murongo wa telefone twagerageje kuvugisha umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge Ngabonziza Emmy, inshuro zose twamuhamagaye ntiyatwitaba. Ikibazo cyo gusiragizwa kw'abaturage si gishya mu matwi y'Abanyarwanda, kuko hirya no hino mu gihugu abaturage bakunze kumvikana bagaragaza ko basiragizwa n'abayobozi bo mu nzego z'ibanze abandi ntibitabweho. Imwe mu ngingo zanakunze kugaragazwa zinubirwa n'abaturage mu mujyi ahari biranga byanze ubwo ise yari agifite ubushobozi amujyana indera yishyurira 100%. Noneho ubwo indera arahivuza ubwo 2015 nubwo umwana yatangiye kwanga imiti abona nta kintu ahari mu mariri yari azi kuvuga akagenda yazana amubwira njya kunywa imiti ngo iyo miti ntari ngishaka kunywa. Noneho bigeze 2019 rero nibwo yarwaye atangira mbese kujya agira kirize nyinshi atangiye kuzigira gutyo n'imitsi yose iraremara kongera kuvuga biba birarangiye asigara aca amarenga akanyereka ikintu none no guca amarenga byaramuyobeye 2019 uka kumva ijwi rye rwose nta kintu avuga nukundeba nkasha numva nabona nubwo uko namenya ikintu yarwaye nkabone nyagasani iyo yonyine igaragaje uburwayi afite bwamfasha kugira ngo avurwe rwose kuko ngira icyizere ariko ubuvuzi nibwo ntabona. Muri ibyo 2019 twamujyanye ku Muhima baduha taransiferi ya CHK tugezeyo nta kintu bamumariye uretse kumufata ibizami gusa none urabona tugeze muri 2023 nayo irarangiye nta bisubizo biraboneka ubwo se ibyo bizamini ahantu byagiye ntibigaruka natubiyeyo baramureba muri mashine baravuga ngo bya yasini ntabwo bizamini biraboneka. Muri uku kwezi kwa kane niho nabonye baza gukora raporo ngo ibyo bibazo by'uburwayi ngo abantu bari mu mudugudu ngo bafite ubumuga budakira nubwo nababonye ariko ubundi jyewe narahatirije nigira no ku murenge rwose ku murenge baramwakira akarere karaza kamuturira hano mu rugo ko ntawe nari mfite umuterura kamaze kumutura kanyemeza yuko bazajya bamuha ubufasha ariko nta kintu na kimwe uretse bya bindi nakubwiye bampaye bari banyemereye ko mapampa za buri gihe nyine ngo zarangira nkajya muri mu basosiye muri sosiyali muri aferi sosiyali bakampa izindi
ngezeyo barambwira ngo ibyo ngibyo mu ngengo y'imari yararangiye izi ngengo y'imari numvise ari ukundindagiza kandi igihe bari bambwiriye iyo ngengo y'imari yari iriho ariko bandindagije gusa nahise niyizira nsanga nanone no kwicara ntabwo namusiga mu nzu wenyine kugira ngo arabure iminsi 20 kugira ngo yuzuze imyaka 20 naburi bavurije umwana rwose na nyagasani icyo gihe yaje bahendera nubwo agiye kwihagarika ariyo hajya ndobo ari hajya kuvwa ni muri iriya pampa iyo pampa ntayihari ubwo byose abikorera mu myenda nta kundi nkafu. Ku murongo wa telefone twagerageje kuvugisha umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge Ngabonziza Emmy, inshuro zose twamuhamagaye ntiyatwitaba. Ikibazo cyo gusiragizwa kw'abaturage si gishya mu matwi y'Abanyarwanda kuko hirya no hino mu gihugu abaturage bakunze kumvikana bagaragaza ko basiragizwa n'abayobozi bo mu nzego z'ibanze abandi ntibitabweho, imwe mu ngingo zanakunze kugaragazwa zinubirwa n'abaturage. Sefu Gracia Singizwimana, Yongwe TV mu mujyi wa Kigali.